Mwongeye kwirirwa neza, nshuti bakundwa ba Feed Me Please. Ngiye tuvugana ni Tuyishime Eric, turi kumwe n'umujeni wacu, umupapa Apollo. Wongeye kwirirwa neza. Yego, niriwe, nirirwanya amahoro, mwebwe? Natwe turaho, turashima Uwiteka. Amen. Burya iyo ubona uhumeka, ukaba wumva nta kibazo mu mubiri wawe, ibyo biba bihagije. Biba bihagije, kuko nabonye nagize burya amahirwe, Apollo, nagize amahirwe adasanzwe, nubwo nabyita n'umugisha. Hari leta nigeze kunyuramo mu buzima bwanjye, guhumeka ari ikibazo, guhumeka ari ikibazo. Namaze amasaha 8 ndi ahantu, bamwe bategereje ko birangira, ariko Uwiteka we yategereje ko ikiremwa cye kivayo. Nako yaranabyanditse avuga ati: "Ikiremwa cyanjye kizava hariya." Uwiteka azaba- Ndongera mara indi minota 20 ahandi hantu, nabwo bamaze kuntera ikinya ngo nari nyivuyemo. Nabuze umwuka, guhumeka umwuka wabaga mukeya no kwinjiza ukaba mukeya. Aho hantu niho nahise niga kubona ko iyo umuntu ahumeka, ibindi byose ni iby'ubusa, Apollo. Cyane. Ibi byose Uhumeka, dufite- uri muzima, ibindi biraza. Biraza, biraza. Buriya umuntu uhumeka rwose yagashimye Imana. Agashimye Imana cyane. Njyewe buriya hari isaha bigira saa 9 nkahita mvuga: "Uwiteka ashimwe, ahabwe icyubahiro." Apollo, Yes. uyu munsi wa none rero twongeye kuza tureba ku kibazo kimaze igihe kinini. Abantu bamwe babivugira bajya mu migani, abandi bakavuga ati ntibyateye. Usigaye ubona ikintu cyitwa social media gisigaye cyarakoresheje abakozi b'Imana ibintu, niba kuvuga ngo bararenze ku murongo, ukabona ko ibyo bavuga babigize, sinzi, ijambo ry'Imana ryajemo utuntu tw'udutiku. Baraza imbere, niba bafitanye ikibazo n'umupasiteri mugenzi we, barajya imbere y'abantu, bakaza umwe agaserereza undi. Bino bintu bisigaye byarateye muri ino minsi ya none, ubibona gute? Mbibona nk'aho ari Satani nyine. Satani niwe uzana ikibi. Bitihise ntabwo abantu b'abagabo bagakwiriye kwanikana. Kandi usibye n'ibyo, hari n'ibindi nabyo bihari, ugasanga umuntu ari kubwiriza ubutumwa bugamije guturisha gusa, undi ugasanga ari kubwiriza ubutumwa bugamije fame, ubwamamare, inyota y'ubwamamare n'inyota y'amafaranga, bigahuza n'umuntu n'abantu bamwe na bamwe usanga bimeze nk'aho batanarezwe. Mu by'ukuri ntabwo abagabo bakabaye banikana ku mbuga. Ikindi, views zo ziraza kubikora zacu wambaye. Zacu wambaye. Narabibonye. Yeah. Niyo mpamvu rero, Apollo, nsigaye mbona ubutumwa bw'Imana abantu twakuze tubona, na bamwe mu bakuze babona abantu mu matorero, mpamya ko hari ikintu cyaje, niba ari kwa kundi bavuga ngo isi ni uguhindukana nayo, ariko abantu bahindukanye nayo mu jambo ry'Imana bashaka kurikiniramo. Imana rero ni ikinishwa. Iravuga ngo urabikora nkakureka, nkakwihorera, ariko ntandangiriza. Umunsi umwe nzabishyira imbere yawe uko bingana. Kandi nyine barabikora bakagira ngo Imana ihwanyije nabo ubwenge. N'ubwenge. Umunsi wayo uzagera. Mpamya ko bamwe hari n'ababikora b'abapasiteri, bakaba bavuga bati ngo ngo gushaka amaronko, agaruka akaza kwigisha irindi jambo. Nyamara ngo ni ukuvuga ngo gushakira business mu jambo ry'Imana urikiniramo. Sinanze ko aza ngo avuge ijambo ry'Imana, ni byiza kuko nahisigana, kuko isi tugomba kuyisangamo tukajyana nayo, kuko niba abantu benshi babaga bafite kera na amatelefone ntabwo yabaga ahari, ariko ubu ngubu hari uburyo bworoshye kugira utege ujye kureba igitaramo ahantu umupasiteri, ahubwo umupasiteri aravuga ati: "Njye nzagistreaminga gice kuri YouTube." Ibyo ni ibintu normal, ni none abantu bakwiye kumva inyigisho zo kuri YouTube ntabwo tuzirwanya, ni ibintu bikwiye kubaho kuko Ni niyo si ibintu byiza. tugezemo, byiza Niba cyane. YouTube inyuzwaho ibibi, ikwiriye kunyuzwaho Ni byiza, yego. Ariko twebwe icyo dushatse kuvuga, ba bantu rero baza biyoberekeranyije cyangwa. Biyambitse Biyambitse uruhu rw'intama, rw'intama. Ari amasega aryamye. Akaza agatangira avuga ijambo ry'Imana, ariko yageramo hagati akaba arayobye, agiye ku bintu by'inyungu ze. Bino bintu byarateye cyane, sinzi niba usiga bibona wowe utabibona cyane. Bireze, birambabaza. Hari umushuti wanjye uherutse gupostinga akavidewo kuri YouTube. Nikikwereka ko byamaze kujya mu mitwe y'abantu. Usanga nk'umupasiteri yabwirije isaha yose, ariko yavuga ibintu bidafite 12, reka mbivuge ntyo, kuko birambabaza. Ako kantu gato yavuze katari mu murongo w'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kirisito, ugasanga niko kari trend, niko kari kuzunguruka, bigatuma yabona uwo wakavuze yabona kari kuzunguruka, ubutaha noneho avuga ibintu bijyanye n'ibyo gusa, ubuhanuzi budasohora, budafite n'icyo bunamaze, na ubutumwa budafite aho bwerekeza. Uwo muntu yashyize akavidewo kuri YouTube, yagashyize kuri WhatsApp kuri status. Umukozi w'Imana umwe ntashatse kuvuga, mbere rwose yari ari mu murongo mwiza, ariko ari guhanura avuga ngo Imana ngo abantu ngo mureke gusenga musitiresi Imana, ngo muyisaba umugisha, kuko umugisha Imana yamaze kuwutanga. Ngo the second, mureke gusenga Imana muyisaba abagore, urumva, ngo nta mugore uri mu ijuru, ngo abagore bose bari hano, bari ku isi, ngo numubura ku Gisozi ujye Kimironko, ngo abantu ngo 2024, ngo abantu mukirya iwanyu, ngo mwararengeje, ngo umwaka ukurikiyeho ngo ni ukugerageza mukarongora, mushaka abagore. Mu by'ukuri uyu muntu ntabwo ari kwigisha abantu ijambo ry'Imana, ari kubigisha ibintu by'amarangamutima. Niba uzi kuri kubwiriza abantu, wenda bishoboka ko waba uri mu rusengero, ariko hari na za kamera, umuntu wese uzumva iryo jambo akumva ngo nareke gusitiresa Imana, urumva, icya mbere kizamuzamo, niba ari umuntu udasobanukiwe, azavuga ati: "Eh, kumbe n'Imana igira stress. Okay, noneho kugira ngo nanjye imike, ngiye kwitera stress, nitere stress, nibona stroke igiye kuyica, none izakina." Izayihereza nk'umwana w'umuntu kuko. Ntabwo Imana igira stress, ntabwo Imana ikorera mu bintu by'akajagari. Imana ni umwami nyir'ibihe, Alufa na Omega. Ni igenda mu bihe, ikorana n'ibihe. Nta nubwo Imana yasigaye inyuma, nta nubwo ibyaha biri analogue. Ntabwo igira stress rero. Ikindi, ntabwo wavuga ngo abagore ntibari mu ijuru, ngo bari mu isi, niba mu ijambo ry'Imana riravuga ngo amatungo n'iki ubihabwa na so, ariko umugore mwiza atangwa n'Uwiteka. Uwiteka rwose. Gusenga Imana bisaba umugore birakwiriye. Umuntu warebye iriya videwo, ngewe nyitesheje agaciro imbere y'abantu kuri kamera. Ntabwo wavuga ngo mureke gusitiresa Imana muyisaba abagore. Musenge mubwire Imana umugore n'ubu, nibiba ngombwa uyisabe n'ikimenyetso. Kuko biri kuza, biri kurema ingo z'ejo hazaza zizaba zuzuye amakimbirane. Niba ureba televiziyo cyane, Rike, warabibonye, abantu baratemana, abagore n'abagabo bari kwicana. Cyane cyane. Ugasanga ni uko byagenze bite se? Yaravuze ngo Imana yambwiye ngo nshake, ntiyabaza Imana, kandi ngo ni umukirisitu, ntiyabaza Imana, ngo ni uko Imana yabyemeye. Apfuye gufata ibyo abonye byose, ni za divorce z'ejo hazaza. Kimwe no muri iyi channel yacu iri hano kugira ngo ifashe Feed Me Please, ni ugufasha abana nk'abo bagize ibibazo. Umwana akavuka mu muryango urimo amakimbirane, akisanga ku muhanda, akaba mayibobo kubera icyahereye mu rusengero. Uri kumva, ikizira cyamaze kwinjira ahera, ngo numubura ku Gisozi ngo ujye Kimironko. Noneho bizajya dushinze iminara. Urumva ni ikibazo. Urusengero rwabaye Love Connection, ariko ibyo by'abagore, nta nubwo twese twagenewe rero gushaka abagore. Hari n'abatazabashaka, hari n'ababa inkone kubw'umurimo w'Imana. Ntabwo wabwira ngo abantu bose ngo mwese Imana ibahaye abagore n'abagabo. Ni ubuyobe mu by'ukuri. Ntabwo bikwiriye. Musenge ubudasiba kandi musabe umugisha. Ntabwo Imana yerekeye gutanga umugisha. Ijambo ryayo riravuga ngo ukuboko k'Uwiteka guhora gupfumbaturiye abayishaka ngo ibagirire neza. Abasenga, umugisha w'Imana iracyawutanga. Yaduhaye umugisha, ariko iracyatanga n'imigisha. Abandi baraza bakavuga ngo hari n'undi nabonye nawe ari kuvuga ngo njyewe nabibwiye Imana, ngo Imana ntikankundishe abanzi banjye, ngo kandi nayo idakunda abanzi bayo. Ngo ubwayo ijambo ryayo ngo yarivugiye ngo nkunda abankunda, ngo abanshakana umwete bazambona. Ngo why njyewe uri kumbwira ngo nkunde abanzi banjye? Ngo sinzakunda umwanzi wanjye. Ngumva ngo usibye n'ibyo, ngo n'uwo tutabyumva kimwe wese ndamwanga. Imagine, pastor ku rusengero, ku gatute. Urumva ari kwigisha abantu ibintu, ukabona abantu, ikikwereka aho ibintu bigeze biteye n'ubwoba, ko isi ishobora kuba iri no mu mpera, ukabona abantu bose barafashijwe, bagiye mu kirere, abandi ngo lele bakajya mu myuka. Nabyita imyuka, kuko ubwo ntabwo ari ubutumwa bwiza. Birababaje. Bajya mu Birababaje. mwuka. Sinzi ukuntu twabigenza, ariko igihari ni ugusenga cyane, tukingingira umurimo w'Imana, Imana ikagira ibyo isobanura ibyo ari byo byose, kandi Imana izatwumvira. Buriya Apollo, urakoze cyane rega. Uvuga ngo no mu minsi ya nyuma ngo muzabibona. Ndatekereza umuntu ujya usoma mu Byahishuwe, cyangwa umuntu wakuze yigishwa ijambo ry'Imana, n'uwagize amahirwe yo kurimenya vuba aha ngaha akaba umukristo, agasoma neza Bibiliya, ibihe burya biratwereka, kuko bitwereka byinshi ibihe turimo. Muri makeya, ibyahanuwe byinshi twabibonesheje amaso yacu, Apollo. Ntabwo uciye mu ijambo, nawe urakomeza. Erega bajye batwihanganira bakurikire n'ikiganiro cyacu umwanya munini, kuko turi kuvuga ibibubaka, kuko sometimes dukurikira n'ibindi. Reka uravuze ngo byarahanuwe, hari n'icyo Paul yabivuzeho abwira Tito ku bijyanye n'itorero. Ni imirongo ibiri. Nyihanganire, ntabwo ndambirane. Oya, nta kibazo, oya, nta kibazo. Ariko Bidushakire. tujye tuyoborwa n'ijambo ry'Imana. Yego. Tito igice cya 10, Tito igice cya mbere, umurongo wa 10 kugera ku wa 11, imirongo ibiri irahagije. Tuyisome twumve icyo Pawulo yabivuzeho. Amen. Amen. Kuko hariho benshi b'ibigande n'abashukanyi, cyane cyane bo mu bakebwe, bavuga ibitagira umumaro. Uri kumva? Ngo kuko hariho benshi b'ibigande n'abashukanyi, cyane cyane mu bakebwe, bavuga ibitagira umumaro. Bakwiriye, 11, bene abo nyine turi kuvuga ibyo byose, bakwiriye kuzibwa iminwa, kuko hariho imiryango y'abantu bubika bakayimaraho, bigishiriza ibidakwiriye kugira ngo babone indamu mbi. Uri kumva? Iyo miryango rero, iyo miryango y'abantu baba babwiriza ibyo bintu bitari mu murongo w'ijambo ry'Imana, barayubika bakayimaraho. Kandi ngo igituma bakora ibyo, bigishiriza ibidakwiriye kugira ngo babone iki? Indamu mbi. Indamu mbi. Iyo bavuze ibintu bituma abantu baseka, batanga amafaranga bagatura. Ariko dukwiriye kuvuga n'ibituma abantu batinya bakanihana. Nubwo ijambo ry'Imana ari iryo kuduhumuriza, ariko birakwiriye ko tunavuga mwihane, mwihane. Paul, urakoze cyane. Ihangane, reka naguce mu jambo gatoya. Hari n'ahangaha hasoza. Bene abo turi kuvugaho, 16, Tito igice cya mbere, umurongo wa 16, ari nawo uhera, bavuga yuko bazi Imana, ariko bayihakanisha ibyo bakora. Bene abo ni abo kwangwa urunuka, ni abatumvira Imana, no ku mirimo myiza yose ntacyo bamaze. Nuko Pawulo yavuze. Urumva yari ababaye. Yarababaye cyane. Ababajwe Yarababaye cyane. cyane. Urumva rero ni ibyahereye kera, na n'ubu. Bikiriho. Apollo, uvuga yavuga byinshi, ariko mu by'ukuri abantu buriya iyo ugize amahirwe yo kumva ijambo nk'iri ngiri, ukumva ijambo, ugahora wumva ibikungura ubumenyi, bite bya bindi bigutesha umwanya cyangwa bigendera ku marangamutima y'abantu bagenzwa n'amaronko ku rundi ruhande, ndavuga y'inda zabo. Icyo nshatse kuvuga, nk'ubu abantu ntabwo bigishwa gutinya Imana, Apollo. Abantu urihangana nanjye guca mu ijambo, hari ijambo wari uvuzemo. Twebwe abantu dukunda Imana kubera kuyitinya. Sinzi ni kubyumva. Ntabwo abantu urukundo, ndagendera ku 100, okay, harimo ababisobanukiwe, hari n'ababyumva, ariko ugendeye ku ijanisha, abantu benshi bakunda Imana kubera bayitinya. Ntabwo batinya Imana kubera bayikunze. Kubera bayikunze. Uri kumva ikintu? Ni ukuvuga ngo. Umuntu, Mana undinde, ni byiza, ariko ni uko atinye ko ashobora gupfa. Ariko udatinye ko ashobora gupfa, agatinya Imana kuko ayikunze, ati: "Mana, ibi ndimo byose urabizi, biri mu biganza byawe." Kubera iki? Uwo nguwo atinya Imana, ariko urukundo Urukundo rw'Imana ntirumurimo. Yego, oya. Urukundo rwo gukunda Imana nyine nta rumurimo, ahubwo ikirimo ni ugutinya. Gutinya. Ni ukuryarya Imana. Yego, iyi hari ibintu bisigaye bibaho, sinzi ukuntu tuzabikora mu bantu, ariko ni akantu tuzakaganireho, kuko hari igihe nabonye nize kuvugana n'umuntu, numva abantu benshi dusanga byabaye parasite, byabaye positive side na negative side. Ntabwo turumva neza urukundo no gutinya Imana. Bamwe Abenshi batinya. Batinya Imana, Aravuga ati bakagaragaza ko bayikunda. Aravuga ati: "Kanjye kwisengera." "Reka njye kwisengera." Uri kumva? "Reka njye kwisengera," ntabwo namenye. Undi akavuga: "Reka njye gusenga." Urumva, uwo nguwo hari utinya Imana kubera azi urukundo rwayo, hari utinya Imana kuko we hari ukunda Imana kuko yayitinye. Hari uvuga ati: "Imana yangiriye neza. 2024 mu bashuti banjye benshi barapfuye, abandi barafunze. Ku bw'ibyo, Uwiteka we, uri mwiza, ngiye mu nzu yawe nkutambire." Uwo ni wa muntu rero. Uhimbaze, nkweshe icyubahiro. Uwo nguwo ni wa wundi utinya Imana akanayikunda. Noneho hari wa wundi rero ukunda Imana kubwo gutinya ko hari icyamubaho. "Ajye kwisengera uyu munsi, reka njye kwisengera," n'abamenye. Rero inshuti zanjye bakundwa badukurikira, ndagira ngo tuzagirana ibihe byinshi byo kuganira byiza cyane kuri ino channel yacu, kuko tuba tungurana ibitekerezo. Icyo twaganiragaho cyari inyigisho z'ubu ngubu zisigaye zarateye ku ma social media. Bamwe mukabona bababwira ibintu, cyangwa umuntu akaba yabwirije, yagorekamo ijambo ryiza nk'uko Apolo yabivuze. Oh, sorry, yagorekamo ijambo, wowe ijambo ryagufashije ugasanga ryari rya jambo ridasobanutse, ritari umurongo w'Imana, rihuje n'irari ryawe, bigatuma ukurikiza wa muntu, ugahita umera nk'umufana. Wamubera umufana, nawe akavuga: "Oh, ya nyigisho natanze ni nziza," nawe akaza akaba ariyo ari wa murongo. Urumva rero, icyo gihe abakozi b'Imana bamwe na bamwe hari igihe bagwa mu buyobe bitewe n'urukundo rwa cyangwa n'ibyo bigishije, basa nk'abagiye gutanga impanuro, abo babwira bakitoreramo utwo bari bakeneye, bagaragaza ko yagize, bayipostinga ku ma Twitter, ku ma TikTok, ku ma WhatsApp status, Instagram, ya ma Instagram, ugasanga bitumye abantu batana. Rero icyo ngicyo twabaganirizaga, ngira ngo tuzabiganira ubutaha, tuzaba turi kumwe n'abatumirwa bacu, wa murasita nakubwiye, na wa mubyeyi, batuganira ku cyerekeye idini n'umuco. Murakoze cyane, Uwiteka bamugisha. Amen. Apolo, wakoze Kandi kuza kuno musa none. Yego, namwe mwakoze cyane. Twaganiriye neza, twayobowe n'Imana, nta kabuza. N'abadukurikiye bahabwe umugisha n'Imana, ndetse Amen. kandi n'abafite ibibazo bizere ko mu izina ry'Umwami wacu Yesu bakira. Mu izina rya Yesu. Turabasabiye. Amen, amen.